Seka bagache katwabireka gukaranga sukureka uburyo yesukuneka araba yabaduseka bagache katwabireka gukaranga sukureka uburyo yesukuneka amati kunurugomo imipanga nimihoro inkota nimiriro Siyo soko ya mahoro Amati kunurugomo Imipanga ni mihoro Ingota ni miriro Siyo soko ya mahoro Yose wabireka agakora kireka yajya sanga ibimirika yajya tamba kimurika Vugano ve ntikivugwa korandore ntikikora dore byacu twikoreye niyo ntambwe yabagabo Vugano ve ntikivugwa korandore ntikikora dore byacu twikoreye Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo inkongi y'umuriro Arabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo yesukuneka Amati kunurugomo imipanga nimihoro inkota nimiriro siyo soko ya mahoro siyo soko ya mahoro Okay mukomere cyane n'umukunzi wanyu makuru muri cya kiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ndananiwe mu byukuri kandi bwace ariko nta kindi kintu nakora igikuru nuko ntaramo ideni Ndagira ngo rero uyu munsi tuganire ku tuntu duto cyane kandi duke ntabwo ari duto ibintu bikomeye ariko bike ntabwo ndi butinde cyane kubera ko iyi gahunda mbanyizanyemo n'ibintu bijyanye na mobilisation ndetse n'amashimwe ndagira ngo rero narajya kubo nshimira ntabwo ari benshi cyane ni batatu ndagira ngo nongere mbwire abantu muri Houston Texas ko uru rugamba rurabareba Abenshi cyane bajya bambwira hari abo mpamagara kwambwira ngo ese uzahagaruka muri Houston rya ryemba muri Houston ahubwo ikibazo nuko mfite uko ngenda mfite naho mbarizwa ikindi mu bisanzwe inshuti zanjye zo dushobora kuvugana hari abanyandikira bampamagara ubwo rero abambona hano kuri iki kiganiro bakibwira ko ntari muri Houston ndi muri Houston ntago ndahindura address ni hahandi ikindi nuko nabwira abantu ko bagomba guhagurukira uru rugamba hari abantu benshi cyane iyo ibintu bibananiye bumva ko nta wundi wabishobora hari abantu benshi cyane bibwira ko ibyo batekereza ariko umuntu ateye bakaba iyo mpamvu batumva ibi bintu benshi nta nubwo ashaka kubyumva benshi babati mako biriya yabishobora nicyo kibazo kubera ko umuntu akubona uyu munsi akabona mwikabutura akagira ngo ubwenge bwe buri mwikabutura muhaguruke muveyo ibyubahiro mubireke mwumve ko urugamba abanyarwanda bari kurwana ni urugamba rwanyu mwese simbizi ejo mufite abana y'imyaka 2, 3, 5, 10, 15 ariko nubagira imyaka 25 bazababaza icyo mwabamariye
Reka mbwira abantu muri San Antonio nshimira muri Houston bitanga nshimira abo muri San Antonio nshimira Fort nshimira Dallas kwisonga nshimira Amarillo wa Belen nshimira Oklahoma nshimira abantu bo muri abantu ba hano muri Ohio nshimira abantu bo muri ko bamaze kuba benshi abantu bo muri Iowa abantu benshi cyane Arizona abo bose bumve ko ndabashimiye bantu bagerageje kwitanga nkangura nabandi bantu ko ntabwo ari ibyo urimo byose ibyo byo byose umenye ko igihe kiragera ukavuga ati kuki biriya ntabikoze ndabakangura kuba mwatanga umusanzu aho mubona bishoboka hose nabahaye inzira zishoboka zose nabahaye inzira za telefone Cash App nabahaye inzira za PayPal nabahaye uburyo bwa West Union nabahaye ntacyo nabahaye ndetse na World Limit ushaka kohereza amafaranga muri Afrika direct iyo nzira nayo irahari ndumva rero rwitwazo ntarwo harabatangiye bashaka izindi impamvu ariko icyo nzi cyo nzi ko nabakubise cy'umutwe mugana wabo barafinda nimuve mu magambo muve mu ishyari muve mu butiku muve mu bintu dafite 12 mu rwane urubugamba nicyo nshinzwe rero kandi ngomba gukora mobilisation ikindi nuko abagira vuba mushaka kugira vuba ko kuwa gatanu ngomba kumurika ibyo nshobora kuba mfite ahangaha kakanya ndumva rero abafitemo ubushake abumva ko ari inshingano zabo namwe murahamagaye kugira ngo mugire icyo mutanga ikindi hari abantu banyandikiye bambwira ati kuki mudafatanya na FDL FDL ntawanze gufatanya nayo ahubwo nabo nibahaguruke kuki wowe ushaka kumbwira ko tudafatanya na FDL gukora iki wangu ufashe FDL kuki utavugira FDL ngo ukangura abantu abasinziriye babyuke je nta kibazo mfite uzashaka ko dufatanye tuzafatanya icyo si ikibazo nuko abantu bumva ko turi ku rugamba nta kindi ntatinze rero ntatinze mu magambo uyu munsi ndagira ngo nshimire abantu bakurikira harimo umuntu ejo wereje amafaranga kuri PayPal wumve ko ngushimiye cyane ndagushimiye byimazeyo hanyuma uyu muntu nawe uri Kinshasa wohereje amafaranga kuri West Union wumve ko amafaranga yangezeho nabonye ni foto wohereje ya copy ya West Union yumve ko yangezeho hari umuntu uri Gambia nababwiye uri rekamandwa bwo uri Kinshasa afite code ko uyu nguyu wundi wohereje kuri PayPal namubaje naramuhaye code ko nabonye nta code ndamuha ariko namubaje code ye irahari ubwo naza kunsubiza code ndayimwohereza sinavuga kakanya kandi nubundi ntayo nabonye yoje amafaranga ubwo yumve ko yoje amafaranga kuri PayPal amafaranga na yabonye umuntu uri muri Congo Kinshasa no yufite karindwi kabiri gatandatu 055 zi hakaza n'uyu nguyu nawe ufite code 8175666 NC amashimwe na yanyu ndayabahaye kandi mwumve ko nta kirenze ikingiki kindi nisegura abantu bamaze kuba benshi ku buryo kuba ntasubiramo mu mazina nuko mbona niyo step ngeze kuko ntabwo najya nsubiramo inyuma bose ngo mbashimire mwumve mwese ko mwatangije igikorwa ndabashimiye kandi mbakanguriye kugira ngo iyi nkuru nziza uyu muco mwiza muwanduze abandi bagisinziriye ntabwo abantu bakombye kwicara bakanywa amacupa 5678 wumve ko birangiriye aho rwose ntabwo byari bikwiye kurangira aho ngaho ndumva mwakagombye kugira icyo mwigomwa ikindi ndagira ngo abumva ko batisanzuye kuri jyewe bashobora kuba bakwegera abandi bantu dufite abantu benshi cyane bashobora gukora aka kazi mukambaza ninde wundi cyangwa se ukareba uburyo wakwegera n'intarumikwa kugira ngo iki gikorwa kive mu nzira rwose ni akazi kacu sawa rero ntabwo ndi bubatindire nkuko bisanzwe amashimwe ni deni mba mfite mba ngomba gutanga ni deni na mba ngomba kwishyura ntabwo ari ikintu nshobora kugenda ngo ndyame huko nguko simbizi niba ari akandi kantu hari ikindi kintu nari nibagiwe hari abantu batangiye kunyohereza amazina y'abantu bagomba gufashwa ntimuhagarare ndagira ngo nze gushakisha uburyo nshobora kuvugana na wa muvandimwe mushiki wacu ufite uburyo bwo gufasha mwe ntimuhagarare munyandikire nkuko harabona wonyi babitangiye ndaza gukora urutonde muri weekend ntuzakora urutonde kugira ngo noneho mbe narumwoherereza mubwire ko sinzafata urutonde ngo urutonde nuru no je nshobora kuzafata amazina nge nzamubwira umubare w'abantu mfite maze kubona
ambwire uburyo noneho mbe namushakira ambwire uburyo cyangwa nkore audio nka kwa kundi yarabikoze bwa mbere nyibatangarize hano kugira ngo ibi bintu bijye mu mucyo ikindi nuko arabigeze kubaza bavuga batese ko muri mu rugamba kandi uwo muntu niba koko ashikigiye impinduka ubuzima bwiza bw'abanyarwanda kuki adafata amafaranga ngo yahetere inkunga no uyu muntu ashobora kuba afite indi organization arimo ashobora kuba afite ibindi bintu yiyumvamo ikindi simbizi ko ashobora gusaba amafaranga ku idini ngo ababwire ngo agiye gukora kwenda se nzavugana nawe nzabimenya ibyo ngibyo byose ni uburyo abantu babana uburyo abantu babana uburyo abantu bakorana itumanaho ibyo byose nzabimenya ariko ntimusibe kohereza ayo mazina ntimusibe kohereza ayo mazina ndabakunda rero mukunzi wanyu mako ntabwo nshatse kubatindira cyane nkuko nabibabwiye ndananiwe ikindi mfite byinshi byo gukora ikindi mbwira abantu banyandikira ko ni byiza kumpamagara buriya hari igihe mbura n'akanya ko gusinzira kumpamagara si byiza nyandikira umenyeshe message udaciye ku ruhande none igitekerezo cyawe gitambutse murakoze mugire amahoro y'Imana ya mukunzi wanyu mako reka mbasigane aka karirimbo n'ubundi umusanzu w'umugabo ndumva nako ntikabagwa nabi Kivugwa korandore ntigikora dore byacu kikorera niyo ntambwe y'abagabo dore byacu twikoreye niyo ntambwe y'urugero umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo binkongi umuriro Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yo binkongi umuriro Harabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo esukuneka Harabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyo esukuneka Amati kunurugomo imipanga n'imihoro inkota n'imiriro siyo soko y'amahoro